Igitondo cyiza bakunzi ba Eugene Official aho muri hose yawe arabari ku butaka bw'u Rwanda abari no mu bihugu by'abaturanyi mwese tukaba tubateye yambo arabari ibwota masimbi i Burayi Amerika Asia Oceania hose rwose turabasuhuje. Iki gitondo ni cya tariki 3 z'ukwezi kwa 8 2024 tukaba tugiye kwibanda kubiri kuvugirwa ku butaka bwa Kongo. Muri iki gitondo rwose ibintu ntago byoroheje, tukaba turasimbukira za masisi rwose ibintu byamaze kuba chambarde umugani wa mugabo. Tugiye kubageza icyo bita ripoti ya risasi n'amajeruhi. Turasimbukira za Minova naho ntago rworoheje rwose, naho ibintu byamaze gufata indi sura. Yewe turasimbukira mu mujyi wa Goma naho ibintu ntago bimeze neza. Obita Peter nawe ubu arageraniwe. Yewe za Bukavu turagira inama y'ikitaraganya, hari abantu yaje guhuza. Isiyo nama yo ni yihe nayo turaza kwibabwira. Fighter bwakeye bute? Amakuru yawe? Makuru ni meza. Akeye neza? Meze neza. Wowe ugiye kutugezaho nawe raporo ya risasi n'amajeru. Yumvikana amakuru nimugoroba twari tubabwiye ku mirwano yabereye hano muri Rucuro mu duce tugiye dutandukanye, ndetse tubabwira ko mu masaha mu gitondo turi buze kurebera hamwe uko byari byifashe, hanyuma tunareba uko biramutse. Nibyo rero nk'uko wari ubikomojeho, nibyo ise ngo ripoti ya risasi n'amajeruhi. Ubwo rero ibyo turaje byose tugende tubigaruka tubabwire uko byari bihagaze, dore ko amakuru yuzuye aba yamaze kutugeraho. Turaje tubabwire rero ibikoresho M23 yakuye hari ahantu, bikaba ari ibikoresho byinshi cyane. Turaza kugaruka ku magambo yatangajwe na Nduhungirehe, akaba rero ari umwe mu bari bahagarariye igihugu cy'u Rwanda hariya i Rwanda ni muri Angola, aho bari bamaze iminsi rwose bari mu biganiro no ku ruhande rwa RDC. Byose yatangaje cyangwa se amagambo yatangaje uko byari bihagaze turaza kuyagarukaho, hanyuma kandi tuze kureba na update cyangwa se ibiri kuba muri iki gitondo, nk'uko n'ubundi twagiye tubasezeranya ko tugomba kugenda tubaha breaking news ndetse na update. Siramako reka nanjye maze nsuhuza abantu badukurikiye bari za Buraya bari ku mugabane wa Afurika, bari Burayi, Oceania, Asia hose. Mwese reka mbabwire nti igitondo cyiza rwose kuri mwe mutwumva mu masaha y'igitondo, hanyuma kandi igicamusi cyiza kuba twumva mu masaha nyuma ya saa sita, umugoroba mwiza kuba twumva mu masaha ya nimugoroba. Ngira ngo rose n'amakosa niweho uyoboye ikiganiro muri iki gitondo. Yes, ubwo ariko nkabyira n'abantu batarakanda subscribe cyangwa se icyo bita sabone mu rurimi rw'igifaransa, ndani ya lugha ya Kimombo, kama huyafanya subscribe kabisa uko nachelewa rwose, kora icyo bita sabone, cyangwa se nibutara na sharinga nizi nkuru tuba tugenda dushyiraho, ugenda ukererwa rwose, ugenda ukora icyo bita partage mu rurimi rw'igifaransa, ugenda uzigabagaba, ugenda uzinaga ku bakunzi bawe bose bagende badukurikiranye. Fighter rero turahera ahangaha muri ahangaha uwo bita Olivier Nduhungirehe ku kintu yagaragaje avuga ati rwose ibintu twagiye mu biganiro hari ukuntu hari ibyo twaringanije, ariko nanone hari ibyo tugomba kumanza twatunganya tukabisasanura. Uwo bita Nduhungirehe ngo bimeze bite? Uyu mugabo Nduhungirehe Olivier yasobanuye ko impamvu M23 itagaragaye hariya i Rwanda muri ibi biganiro mazemo iminsi barimo barahura cyangwa se baganira ku bijyanye n'umutekano muke wo muri Burasirazuba bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo. Yavuze ko impamvu nuko biriya ni birebana n'igihugu, ntabwo birebana donc n'iyi mitwe. Avuga ko hari ibiganiro byabo bibera za Nairobi. Impamvu bagarutse rero, donc impamvu bagiye bagaruka cyane ku by'intambara irimo irahuza M23 ndetse n'igihugu cyangwa se n'ubutegetsi bw'Kinshasa, ahanini ngo nuko ari byo bituma umutekano w'ibihugu byombi, ubwo ndavuga igihugu cy'u Rwanda ndetse n'igihugu cya Kongo uzamba
ariko bigendaniye ku kuba impande zombi bafite ibyo bashinjanye. Ku ruhande rw'u Rwanda bati mufasha FDLR, mushyigikira FDLR. Hanyuma ku ruhande rwa RDC nabo bati mushyigikira M23. Ariyo mpamvu wumva ibiganiro byagiye biba ariko ukumva birimo biraba biganisha hehe, bikabiganisha n'ubundi ku ntambara iri kubera muri ubu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Twavumbuye rero bimwe mu bintu by'ibanga byaganiriwe aha hantu, twagize gutya tubigwaho. Ibintu rero baganiye by'ibanga rikomeye cyane ntabwo byigeze bijya hanze. Ariko twe kuri Eugene Official tuba tubifite. Ubwo icyo kirumvikanye impamvu M23 itagaragaye hariya hantu. Mbese n'uvuga ngo ibyo bari barimo ba ministre b'ububanyi n'amahanga b'ibihugu byombi, ibyo bari barimo ntacyo birebaho M23, ni iby'ibihugu, ni ibyabo. Kugira ngo amare abantu impaka, we yavuze ko nabo bafite ibyabo biganiro bibera i Nairobi muri Kenya. Ati nabo ntago babyivangamo. N'uwitwa Uhuru Kenyatta akaba ari mu bahuza ndetse na EAC muri rusange. Ati ro biriya ntabwo rwose ntaho bihure n'ibyo mutwe ya M23, ibyo ni ibyacu. Hanyuma rero tukibaza tuti none ko ntaho bihuriye, aka gahenge kagomba gutangira ku munsi w'ejo mu masaha y'ijoro. Hoye karatangira mu masaha ya nijoro ko turaba twinjiye tariki enye niho tariki 3. Bivuze ngo uyu munsi nibwo aka gahenge kari bujyeho saa 7 z'ijoro. Kuki baganire bakagera n'igihe cyo kuba bashyiraho agahenge kandi batabirimo, ibiganiro byabajyanye atari birebanye na hariya. Nimba hari ibindi bari barimo byabo kuki bashyizemo M23? Hanyuma se kubera iki bagiye bakaganira n'ubundi ibi bijyanye n'intambara muri biriya bice? Impamvu nyamukuru yagisubije iravuga ati nuko iyi ntambara ariyo yatumye impande zombi, ibihugu byombi hazamo icyo twakwita umwuka mubi cyangwa se agatotsi ku mibanire y'ibihugu byombi. Aho yavuze ati rwose buri wese, ngira ngo nemaze kubabwira, buri wese agenda avuga ibye, ufasha FDLR, ufasha M23, ibyo rero bigatuma impande zombi zihora hari umwuka mubi. Ikintu no kibanga naje kumenya sina makosa. Ikintu kibanga FDLR ibyo yakwigira byose nuko abagabo n'ubundi sina makosa nubwo batigeze babigaragaza ngo bakomeze gujije gutsimbara bavuga ko nta FDLR ihari, ngo ahubwo ngo ari impunzi. Ni impunzi. Baravuze bati ni impunzi, ntabwo bakira abasirikare, ati kubera ko barashaje. Urumva hari ibintu byinshi byagiye bica mu gikari batagiye batubwira. Ngo ni impunzi, ngo FDLR ngo yarashyize ngo ni impunzi. Hakaba rero hari amakuru arimo arangira hari kuvuga ko ibintu bumvikanye n'ubwino ni amakuru utasanga ahandi. Nuko nibiramuka byanze muri kiriya gihe uzi uko bagiye kuzasuzuma bakareba niba ibyo bavuze byaragezweho, kuko barababwiye bati noneho mutangire murwanye izi FDLR. Nuko nibiramuka byanze ko zirwana, hashobora kuza kongera kuba iyindi operation. Nabyo biri muri proposal ko nibiramuka byanze FARDC na RDF bashobora kongera guhura, bagahura mu cyitwa operation ntazi uko yakwitwa, operation higa FDLR, yo guhiga iyi FDLR. Nkibazana
icyo nahise nibazane baramutse bagiye gukora iyo operation uribuka ariko ko UPDF igisirikare cya Uganda n'ubundi kiri kumwe na FARDC muri operation yitwa Shuja yo guhiga ADF naro nkibaza nti baramutse bagize iyo operation bura wasanga ari nayo papasi wasanga ari nayo ntego ahubwo FARDC ishaka kugira ngo igereho ikavuga iti noneho rero niba ari uko bimeze kandi urabizi iyo bagiye muri ziriya operation FDLR bahita bakuramo imyenda bakibera nk'abaturage ku buryo bahagera basanga barabaye abaturage nta musirikare n'umwe uhari bagiye muri biriya ntago bazayimara iyi FDLR kugira ngo ishire ubwo rero barasabye kurwanwa n'abakongomani ubwabo kuko nibo banabazi uko bihishe nibareke rero M23 bihigire ariko ikintu namenye ngo nuko ngo nibiramuka byanze ngo barategura operation yo guhiga iki FDLR iyi FDLR tuzi iri hano mu mujyi wa Goma barindishije ikibuga barayihiga koko iyi FDLR tuzi yarenze ikagera n'igihe cyo kujya kurinda umukuru w'igihugu iyi FDLR barayihiga birashoboka iyo operation bakora iruta operation bakoze na za operation ni iyi sinzi ngo operation barazana arabari bwoko ki gusa nkuko babyumvikanye nyine nk'abantu b'abayobozi bakuru ubwo bashobora no kureba ukuntu bagenda babiringaniza kugira ngo nibura barebe yuko iki gikorwa barimo gishobora kuba cyakunda cyangwa se kikanafeiringa dore ko byose fighter byashoboka byose byashoboka urumva yuko rwose rero ibya M23 byo rwose ngo biri ku ruhande dore ko ikibazo cya M23 na FARDC ni ikibazo cy'abakongomani ubwabo nta mpamvu rero yuko u Rwanda rwakijandikamo solution twigeze tubona solution ese iyi solution no kujya guhiga bakajya guhiga FDLR ariko fayi none ntidukaye twirengagiza ikintu nakubwiye yuko FARDC yivanze na FDLR nose ni guturajya kuvuga ngo ugiye guhiga FDLR yaramaze kwivanga n'igisirikare cya leta gusa urajya kuyihiga uhereye ikibazo ubwo se nufata umusirikare w'umunyarwanda ukamubwira ngo uva hano ujye guhiga FDLR aramenya arayishakira ikibazo oya nk'ubu uramutse ubaye umusirikare reka twibajire kuri umusirikare bo nabwo y'intwaro ngo ajya guhiga FDLR muri Kongo wamenyere higereye cyaba ari ikibazo none se nyine sireba ko aho cisha hiyo nkuru vuba none mpite ngaruka utwinjize muri za Nyamugigima duhita twigarukira twinjira muri za Nyamugigima yes fighter rero ahangaha muri Sud Kivu ahantu bita Ibaraka nuko hateraniye inama ya Wazalendo ni ikiswe Wazalendo rwose nabonye harimo abagabo bagiye bakomakomeye harimo bita Hamuri rwose abayemo harimo bita Ngoma Nzito nawe ari uyu ni wa wundi ukuriye ababembe Mayima ya biro z'ibishambuke harimo bita Mayere hakabamo Ngoma Nzito hakabamo Mutetezi hakabamo Makanaki hakamo Yakutumba hakabamo Rene aba bose bakaba barahangaha aho bita Ibaraka ngo bari kugira ngo bare kuntu bahuza imbaraga ngo zuko barwanya Makanika mwabira bicubwo turavuga twirwaneho ni nyuma yuko uyu bita Ngoma Nzito Mayima ibiro z'ibishambuke yari ngo yarafitanye umubano na Makanika urumva none ngo mubo batumye mu kiswe Wazalendo nawe bamutumyeho muri iyi nama urumva ese Ngoma Nzito we nte abagiye kuba ikirumira habiri akaba yabeshya Makanika yuko bari kumwe ndetse akaba ashobora no kuba yakwinjira muri iyi Wazalendo ikuruwe na Hamuri Yakutumba iyi nama rero fayitanga ikabiri kubera aho bita Ibaraka urumva iyi nama rero ngiri kwiga ukuntu ngo Wazalendo bashobora gushyira hamwe imbaraga bakanetraliza imbaraga za twirwaneho ndetse na Makanika muri rusange ngo nyuma yuko rwose Makanika ndetse n'abahungu be binjiye mu kiswe AFC M23 bakavuga ati rero umwanzi dufite n'umwe twakagombye kumuhiga ibyacu byo gusubiranamo tukaba twabireka ahubwo tugahuza imbaraga ukumva ko bari abagabo rwose nabo ngo bari kwicara biga ku cyatuma ahari Sud Kivu ubwo ndavuga ari za Baraka za Minembwe za Uvira yewe na za Karehe ngo bareba ukuntu bakwicara ngo bakareba icyazana umutekano
muri province cyangwa se iriya ntara ya Kivu y'Amajyepfo. Ubwo rero fight urukumva haraza Baraka baricaye bari kunywa gakwawa bagenda bacura amatiku bareba ukuntu ngo bakoma mu nkokora uwo bita makanika ndetse n'abambari be. Ubwo rero sinzi yuko uyu Ngoma Nzito ukuriye biro z'ibishambuke ese koko naramuka avuye muri iyi nama arasubira kwa makanika ko twari twumvishe yuko bashobora kuba haba icyo twakwita nk'imikoranire ku mpande zombi. Ni nyuma y'uko uyu mugabo yari yaranze kwinjira mu kiswe Wazalendo, ariko amakuru ufite fighter ngo nuko muri abo bagabo harimo bari abamayere ndetse na Ngoma Nzito, urumva ngo Yakutumba ngashobora kuba yarahawe igifurumba cy'amafaranga cyo kubahereza kugira ngo nibura bamuyoboke, dore ko ari ukuriye Wazalendo bari muri Kivu y'Amajyepfo. Urumva ko rero na hariya narwo ntago byoroheje naka na gatoya. Reka tubitege amaso turebe icyo iyi nama iraza kwanzura, dore ko inama fighter iracyakomeje. Wari utubwiye ngo ugiye kutugezaho za Nyamugigima, utugezeho icyo bita report ya risasi na majeruhi. Ndeba bagenda mbona uhindura za page drone ugenda uhinduranya, ngaho turekurira ikintu ubundi nanjye mbe ndikuza ndikubegeranya ibya Masisi. Ya sina makosa hano hari inkuru ingezeho yihutirwa byane bivuga ngo ni urgence. Yindi rwose bayihuta cyane ngo ni alert ni nk'imbuzi icyo bita imbuzi. Ya sasa rero ndabona hano hari inkuru isohotse igaragaza ko His Excellency Paul Kagame ndetse na Son Excellence Felix Tshisekedi Tshilombo abagabo ngo bagiranye ibiganiro bikomeye cyane. Ariyo mpamvu ndi kwabwira ndimo ndabazanira inkuru z'ubwino, inkuru mutasanga handi. Nari maze kubabwira ko ngo biriya bintu nibyanga barategura operation, niyo makuru yangezeho. Ariko none ubu tuvugana nyamara agatotsi umwuka mwiza ushobora kuzagaragara ku bihugu byombi. Ni inkuru rero ngiye kugenda translatingira nkayishyira mu rurimi rw'ikinyarwanda kugira ngo mubashe kubyumva neza. Sana nayinyuzamo amaso. Ni amakuru yashyizwe hanze bwa mbere n'ibiro by'umukuru w'igihugu cya Angola João Lourenço, aho yavuze ko Perezida Paul Kagame na Felix Tshisekedi bahujwe kuri telefone baganira ku by'umutekano wa RDC. Ibi biro by'umukuru w'igihugu cya Angola bigaragaza ko Paul Kagame w'u Rwanda na Felix Tshisekedi wa RDC cyangwa se wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuwa 4 tariki ya mbere z'ukwezi kwa 8 2024 kwari bwo baganiriye, kandi ko Perezida João Lourenço ari we wabigizemo uruhare runini kugira ngo bakore icyo kiganiro. Urumva turi kugendana? Ndimo ndabyumva. Gusa ibi biro bya Perezida João Lourenço ntibyatangaje amakuru menshi kuri iki kiganiro cyahuje aba bategetsi bakomeye ba RDC ndetse n'u Rwanda. Bivuga ko baganiriye gusa ku cyamara intambara ikomeje guca ibintu mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ndetse ko kandi baganiriye ku myanzuro iherutse gufatirwa i Rwanda muri Angola, ahaheruka guhurira abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga b'u Rwanda ndetse na Kongo. Urumva ko ibintu nabyo babiganiyeho. Buriya ntando rivugira ubusa, aka kantu k'aka operation utuntu nk'utu buriya ishobora kuba ari nka proposal y'umuntu umwe, ariko ugasanga umwe ntabwo ari kubyumva bitewe n'inyungu ze runaka. Kavuga ati wapi ati nta barashize, ati izo za operation rwose no gukomeza kuza kutaka kugira ute. Ati reka ni byinshi.
urumva iki kiganiro cyabaye mu gihe bwana Felix Tshisekedi Tshilombo yari i Buruseli mu Bubiligi aho arwariye ariko akaba akomeje kwitabwaho n'abaganga kabuhariwe ni bya bibazo nyine. Perezida wa Angola ari nawe muhuza washyizweho na Afurika ku makimbirane yo mu karere yabwiye itangazamakuru kuri uyu wa kane tariki haryo munsi turi kwa gatanu turi kwa gatandatu turi ku isabato kwa gatandatu. Okay, yabivuze ku wa kane ko iki gihugu cye kizakomeza gushyira imbaraga kugira ngo hirindwe ingaruka no kunanirwa kumvikanisha ibihugu byombi, ndavuga u Rwanda ndetse na Kongo. Hagati aho M23 igize igihe ibwo imaze igihe ihanganye n'igisirikare cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu ntara Kivu y'Amajyaruguru, ivuga ko imyanzuro yafatiwe i Rwanda itayireba ngo kuko itari yatumiwe muri ibyo biganiro. Uyu mutwe kandi wanavuze ko byarushaho kuba byiza ngo ni mu gihe RDC yakwemera bakicarana ku meza bakagira bate bagacoca ibiganiro bagacocanga ikibazo. Nguko Rusina Makosa inkuru igaragaza ko abakuru b'ibihugu byombi, ubwo ndavuga igihugu cy'u Rwanda, umukuru w'igihugu cya Kongo RDC, barice baraganira ibintu buriya ibiba byasotse nibyo bike Sina Makosa, ariko ntabwo bagiye kuganira ngo urumva ntabwo baganira ibintu bibiri. Nubwo Gisekedi yari arwaye baganira ibintu byinshi cyane, baganira ibintu biremereye, ariko ku rundi ruhande binagaragaza cyangwa se bivuga ku mutekano w'iki gihugu w'ibihugu byombi. Harimo gucura impunzi, murabizi ko mu Rwanda hari impunzi nyinshi z'abanyekongo. Uvuze iby'impunzi, harimo impunzi nyinshi z'abanyarwanda ziri muri ari amashyamba zirimo, ariko nubwo barababwiye gutabara. Hari abo FDL bisa ntiyafashe bugwate, hari n'abagenda bahindura amazina bakagerogeta bahindura amazina. Uvuze ibyo gutanibuka yuko ejo bundi hambutse imodoka zigera muri 3 za Kamazi z'impunzi ziri gutaha ziva mu bihugu by'abaturanyi rwose ngo ziri kwambuka kugira ati reka dusubire mu gihugu cyacu. Amahoro ariko arahari ibintu rwose ni umutekano. Fayita rero kumva yuko nimba abakuru b'ibihugu bo bonyine baraganiriye, banza report ya Risasi na Magerubi ikomeje kugenda yiyongera. Urumva nimba rwose ku mpande zombi abakuru b'ibihugu bashobora kuba baraganiriye, urumva ko ari ibintu byiza, nubwo yewe tudahwema kuvuga yuko baganira ariko bikarangira nta gikozwe. Ubwo dutegereze turebe ko kuri iyi nshuro nibura hari igishobora kuba cyakorwa, nibura ibi ngibi tuvuga bikaba byagira icyo bitanga, tukaza tuvuga ibindi bitari intambara, ahubwo tuza tubabwira yuko ibintu ari amahoro. Ubwo igihe Fayita rwose akimviriza amajwi drone igenda imuhereza, reka nsimbukire Masisi. Ibintu byakomeje gufata indi sura nyuma yuko mbabwiye yuko ejo rwose aho bitazamuheto rwose ugafata za Gatyazo hakurya ukambuka hakurya za Mudugudu, ejo rwose isasu ryavuzaga ubuhuha. Atese bimeze bite cyangwa byarangiye bite? Nuko nibura kugeza amasaha drone zacu zirimo zirambira yuko amakuru atugeraho kugeza muri iki gitondo nuko abamaze kuboneka basa n'abagwe muri mirwano nabagera kuri 4 bo ku ruhande rwa Wazalendo, hakaba umwe ku ruhande rwa M23, ndetse hakaba abazarendo bagera muri 42 bamaze kwirepotinga muri M23. Urumva ko urugamba rw'ejo rwari indyankurye
rwari indyankurye rwose ngo ni hahandi umwana yariraga nyina ntiyumve. ariko ukaba uri kumva yuko no ku ruhande rwa M23 ngo hari umusirikare wabo wabashije guhura n'isasu abasha kuba yakwitaba Imana. ariko ku ruhande rwa FARDC ndetse na Wazalendo nabo ngo abagera kuri 4 bavuye mu mubiri, abagera kuri 7 bo ku ruhande rwa FARDC nabo baje gukomerekera muri imirwano. ejo ibintu byari ibicika muri za Muheto. ubu ngubu rero abagera kuri 4 nabo Rushoga rwose ngo ikaba yarabakukumuye ariko aba ngabo ngo nabo bari bamaze gukomeretswa ni nyuma y'uko ejo rwose ngo bari babuze uko bakwambuka ikiraro. aba ngabo rero mbabye bagera muri 42 bamaze kuva hano za Buseberekera muri M23 nuko ubu ngubu tuvugana bari hariya za Nyamitaba niho rwose bari kugenda bababwira tese gahunda zimeze zite mugende munatubwira uko mwabira bice byari byifashe. ariko gahunda no kubajyana kuri training. ubu tuvugana rero muri Muheto hakaba hari agahenge kuko ubu ngubu M23 ntabwo yongeye kuba ya accelerate cyangwa se ngikomeze kugenda higa Wazalendo ndetse na FARDC dore ko ubu ngubu rwose agahenge hano muri Muheto ndetse no mu nkengero za Muheto karahari. ariko turava ahangaha rwose za Muheto turinaga rwose ahangaha zagahanga fighter nuko ngo hari umusirikare wagize gutya umuzarendo nawe agira gutya afata umumama ku ngufu birangira nawe aje kwicwa na mugenzi we dore ngo ko uwo yari yafashe yarafitanye isano n'uwo bari kumwe muri iki cyama cya Wazalendo ngo yarameze nka nyina wabo ngo yagize gutya aragenda amufata ku ngufu atazi yuko rwose harimo abo mu muryango we bari muri iki cyama abayemo birangira umuvandimwe rwose amutamitse iryo mu mutwe birangira apfuye ariko uyu wamurashe nawe ubu ngubu akaba ageraniwe dore ngo ari kujya kubitwa ibiboko nibura nka 200 buri munsi. urumva ko ibintu biri mu Wazalendo rwose ntabwo ari ibintu byiza naka na gatoya. abaturage bari kugenda bahura n'isanganye nyuma y'uko Wazalendo bo kwijyanye n'urugamba rwo bakomeje kugenda bakubitwa umufururizo. ubwo muri Masisi urumva yuko bitameze neza naka na gatoya ariko Masisi ku zone fari naho rwose ngo FARDC amaze kugeza abahibu ni nyuma y'uko bumvishe ko M23 mwabira bice iri koherezayo ibitwaro ndetse n'abarwanyi bakabuhariwe nayo ngo yamaze kohereza abahibu ngo rwose ngo iyi territoire ya Masisi ubwo ndavuga no ku zone ngo haramutse hafashwe cyaba ari icyo twita esheke ku ruhande rwa FARDC ndetse n'abambari bayo ngo bakaba bari gushyirayo rero ingabo izo arizo zose rwose izirwanira ku butaka izirwanira muri za Rushoga izizarwanira muri za uramugezi wundi ni uwuhedi zizarwanira muri Rwashi ngo abasirikare bari kubajyana ari benshi. bivuze iki? bivuze ko Masisi rwose ibintu bishobora kuba bigiye guhindura isura. ngaho tubwira ukuntu ngo byifashe muri Rucuro report ya risasi bimeze bite? Yes, urakoze cyane sina makosa none kandi kumpa ikaze n'ubundi muri report ya risasi na Magerubi. ubwo rero ikigezweho amakuru agezweho mbere ya byose reka tubanze tubwira abantu badukurikiye ko kugeza amasaha turi ku isaha 2:00 n'iminota 40 ubwo ziri gushyira 3:00 tubabwire ko rwose ubu ngubu muri biriya bice byare bibaremo imirwano hari agahenge nta mirwano haramutse hari amahoro niyo makuru niyo nkuru nziza nzaniye abakunzi bacu ndetse n'abaturage bo muri biriya bice. gusa amakuru arimo arangeraho nuko M23 ahantu iyi forces zabo zarahantu twa ngo ni Kisharu ari utwa za Kisharu babyutse bakoresha abaturage inama. hari gahunda ikomeye cyane bafite yo kuza kwa advancinga cyangwa se bari buze guhaguruka nyuma yo gukoresha inama abaturage hano za Kisharu bari buze guhita batangira kwa advancinga ubwo bahita berekeza ahantu bita za Nyamirima. iyo rero ngo uba urimo uragana ahantu bita za Ishasha iyo ni hafi no kuri wa mupaka wa Uganda. bivuze ngo birashoboka kwa muri iki gitondo tutarimo turavuga imirwano Habwo tuza dutanga raporo ibyayibereye tukaza mu yandi masaha tubabwira tuti nyamara bakozanyijeho. hanyuma no kubijyanye n'ibikoresho sina makosa cyangwa se kubyabaye ku munsi w'ejo amakuru namenye
ni uko bahakuye ibikoresho byinshi. Mwibuke ko ngo hano baharundaga ibikoresho byambukijwe amazi biciye muri Lake Edward, bikazana bigasangishwa FDL muri ibi bice. Ibikoresho byose M23 ngo yahakuye ikintu cyitwa igikoresho cyo ku rwego rwo hejuru ndetse byinshi cyane. Ntabwo ari udukoresho, havanye ikintu cyitwa ibikoresho. Abapfuye bo ntabwo ndibuze kujya muri total ngo nje mu mibare myinshi cyane, kuko bapfuye urumva ahantu M23 yabakubite muri turiya duce twose. Ndetse inakoresha n'imbunda ziremereye cyane. Urumva abapfuye bo ni benshi cyane, tugiye kubavuga imibare yaba myinshi. Ya mafuse ntago M23 yagize gutya ngire ukuntu ya uravuga Ruvumatabakambwe. Ruvumatabakambwe kiriya gikoma iragifashisha abaturage bahara barakinywa. Hari abana rwose baba bakeneye nabo kwinywera ku iyo Ruvumatabakambwe. Baba badafite abasirikare rwose bujuje ibisabo rwose. Hari abana usanga rwose bakeneye nabo kunywa ku iki gikoma. Ariko se nanone tukibaza nta kuntu FDL kari abagome ko tuzi ubugome bwabo, nta kuntu basiga nk'aya mafu bayangirije, urya bashobora kuba bayakoresha bahura n'ikibazo. Nabyo twabyibazaho. Sinamako buriya intambara iyo irimo kuba bagukubise bagutunguye, ubu uri gushakisha ikintu uri bucikane, ubu umeze nk'uwataye umutwe. None se ntabwo niba ushobora ibaza ukuntu wajya kubona umwanya wo kwangiza ayo mafu. Uzi ko muri Amura harimo imbunda ushobora kuba wacikana ihenze ifite agaciro kenshi cyane, aho kugira ngo urebe ukuntu uri bucikisha iyo mbunda cyangwa se icyo gikoresho ukabutekereza kuroga kwangiriza ayo mafu. Urabona umuntu isasu uri ku mutwe ibyo bintu yabitekereza, usibye kuba uri nk'aka operation waba wateguye ubizi neza ko bari buze. Nkavuga uyu munsi baraza, reka mbigenze gutyo wenda mbikore gutya. Urabona icyo kintu cyoroshye. Cyakora ubwo babagwe gituma ho babigoye kugira ngo ibintu babitegure. Iyo bakubwira ko iyo isasu rivuze Sinamako, ubu ntituri muri studio. Buriya karamutse gaturikiye nko hejuru nk'araharugwa nka dutatu twa. Aha, kiganiro wakumva n'ibyo wari kuvuga byatangira kubura, ugatangira kudidimanga. Karaka ngewe ukagenda uvuga wisubira muti ngewe rwose utwo dusasu ntabwo twankanga. Urumva rero ikintu nabakunde ni uko mwe muhita muhungira mu nzu, buriya wahita wirukankira mu nzu ugafunga icyumba. Usibye no guhungira no mu nzu njye najya no kureba n'aho ari kuvugira. Ni ukubesha. Urumva yuko rero rwose hariya naho imbunda n'ibikoresho muri rusange byari byinshi cyane. Bafashe ibikoresho ngo birimo imbunda zo mu bwoko bwa 12 zigera kuri 3. Kuko ngo hari hasa na hari ibirindiro bitatu, kandi ibyo birindiro byose byari bifite imbunda z'imisada nk'izo ngizo za 12. Iza mashini gani ntiwabara, ntabwo ndibuze kugirinda navuga imibare ni nyinshi. Ese mugi bahambiraga nko guhambira inkwi. Se mugi na PKM sisi ya mashini gani hariya niyo automatic weapon. Ubwo ndavuga RPG zari nyinshi cyane. Ngo hari umusore bankubise agafoto, bazihambiye bafata umugozi barazihambira. Yari yikoreye nk'umuba w'inkwi, yari yikoreye wikoreye inkwi. Ugashaka afata n'indi, afata inkoni anyuza hano, ubona yikoreye yavunitse nyine, yikoreye izo ngizo yikoreye izo za SMG zarapigi ubwo ariko byabikopara yazihambiye gutya. Hari ukuntu byabirokete byazo bako nta byari bihari, byari biri ku ruhande. Mbona wagira ngo yikora agatwaro k'inkwi, ndavuga ndetse mwoka byara bazikoreye butwaro. Noneho izi ntwaro bazikoreye butwaro. Uranyibukije igihe cya CNDP 2006 2005 higeze kuba umukwaho kujya kwikorera intwaro harazambura imibazizana ikirorerwa. Bura harazakirerwa ntuza yari hafite Amura CNDP. Abagabo bikoreye iminsi 3 kandi bari abagabo nk'ibihumbi 5 bari kwikorera imbunda. None abantu basangaga yikoreye nk'ikirokete kimwe. Sanga ikoti yari kenyeye ari kuzamuka umusozi wagira ngo urumva. Ugasanga yikoreye nk'ikirokete gishobora gupima nk'ibiro nka 67.
sinamakuru ndakubwiza ukuri Eh, hari imbunda eh. hari imbunda yikorerwa n'abagabo nka 30 ari imwe kubera ukuntu iteye ukaba mutayikorera mu ihamba Ngibumbe. bigasaba ko bafata igiti bakayishyira ku gipoyi bakayikorera ibintu bakayikorera ingobyi ari ababyita igipoyi muri Kongo urumva ubwo rero ndababwiza ukuri ikintu cyitwa igikoresho hariya hantu M23 ni nacyo wapendwa ewana ni hatari urumva yuko M23 rwose hariya rwose yahakoze ibintu biremereye cyane urumva ko urugamba byasabye ko yifashisha ibifaru rwari urugamba rukomeye cyane rwari inkekwe rwose ibintu ntitwabyira ngo urugamba rwari rwaremereye mu byumve yuko M23 hariya yakubitaga ibangura. Yes fighter se twasimbukira no muri Grand Nord hari drone yabaye gukuse nk'amakuru ya hari za Rubero. Yes Rubero rero na nubu sinamakosa urabizi nge ntago njya mvuga inkuru itaruzura neza nta kubivuga mu bipengeri usibye gusa nyine ko hari ikirimo kiratutumba hariya hantu ndabona ngo abaturage bari guhunga ngo n'ibiki byose iyi nkuru wareka tukaza kwivuga mu kiganiro gikurikiyeho ugashobora kuba kagiye guhura n'umunyutsi agaho kashobora kuba kagiye guhura n'umunyutsi. Yes reka nsimbukira ngaha muri Goma nawe ndabona hari inkuru kugenda uringaniza aho ngaho nabibonye aha ngaha muri Goma fighter nuko naho uwo bita Peter Kirimwami Nkuba nawe ngo yicariye intebe ishyushye ari ku mutogoto w'inkono rwose akaranga imigati yicaye ku pano aho dakabaye nyuma yuko rwose ibikomeje kugenda bivugirwa muri uyu mujyi wa Goma n'abaturage na societe civile muri rusange ni nyuma yuko bagiye batakaza abaturage umunsi ku munsi ng'inkuru ishobora kuba yatungurana nuko muri Goma bushobora gucya nta muntu witabye Imana niyo ishobora kuba ari inkuru idasanzwe niyo nkuru yabidasanzwe iremereye abaturage fighter rero ngo bakabateguye imyigaragambyo yo kuba bajya ku guvernora bakajya kubyo Peter Kirimwami Nkuba yuko batamukeneye muri iyi ntara ya Kivu y'Amajyaruguru barabakubita ubwo nibareba nabi barabakubita nibareba nabi ngaba mama bagiye gukuramo imyenda abamama ngo bagiye gukuramo imyenda ngo bigaragambye ngo bagiye kumanuka ara ku guvernora yaho ngo no kwa Maire de la Ville baragerayo ngo ibintu Peter Kirimwami ngo bari kwigira rwose ngo ntabwo bakeneye kubyumva naka na gatoya. Ni nyuma yuko ngo hariya rwose no mu nkengero ya Goma harimo abaturage bamaze gukurwa mu byabo abantu bari babyiye rwose bita Bwana Powango yagiye abikurikirana ngo cyazabafasha ariko nabo ngo ntacyo yabafashije bakabavuga ati rero bita Peter Kirimwami Nkuba ntago bamukeneye ngo ndetse n'ikiswe iki kintu cya état de siège bagiye kucyamagana bivuye inyuma ngo kuko bari kubona yuko umujyi wa Goma urageraniwe ati rero mwabantu mwe tugiye kwigaragambya atabo gupfa bapfe abo kubaho babeho atari kubungo baho tugeze turageraniwe mu mujyi wa Goma rero urumva yuko ya Binika fighter itangiye gutogota iyi binika yatangiye gutogota bazungu zitogota hano muri Sake M23 fayi uzi ko ari naho yamaze gushyira ibifaru ahangaha mu kibaya oya hari muri Sake faride songeye kuharunda ibifaru M23 nayo yabimanuye ubwo sinamakuzi icyo babisobanura niwumva ngo yamanuye ibifaru uzumve ko ubwo donc ahantu bashize iki gifaru urabizi nta kwirukanka nta gusubira inyuma ngo nyine babyarangiye ntibibaho iyi Sake ngi uburyo M23 iri kuyi kuko ibibeshe bagasubira inyuma faride sekafata nk'icyo gifaru bafatanya igifaru kabakabaye M23 ngo yamanuye ibifaru se mbivuge umubare oya ibyo mibare byihorere yamanuye ibifaru ariko ngo uburyo yabimanuyemo no buryo bwakanze abaturage no buryo ngo abamotari bari kuva muri izo nzira ntashatse kuvuga ukuri urazi uvuye hano mu mujyi wa Goma umanuka ukagera mu centre ya Sake
hari imihanda ebyiri ujya Masisi ku zone ubwo uciye za Mushaki na za Matanda numanuka za Kirerwa winjira za Gicanga na za Mweso na za Gacuga na Nyanzare. Ntago ngiye kuvuga imifaru umuhanda birimo ariko ngo uburyo ngo bari kubestara fight iyi saa cyashobora kuba hagiye kuberamo icyo bita imperuka. Ubwo nibyo mbabwiye ngo Peter Kirimwami Nkuba yicariye intebe ishyushye ari mu ibinika ubu yicaye ku karayi. Ubwo ntago mvuze ibyo mu kibaya, ibyo mberekeye fighter, ibintu byo mu kibaya rwose ibyo mberekeye fighter. Ubwo nta mukanya araza ariko tubwira uko mu kibaya naho ibintu bimeze ute byahinduye isura. Ariko uwo bita Peter Kirimwami nuko ngo abaturage bamaze kuvuga ngo turarambiwe icyabakiza nuko etat de siege yashyirwaho akadomo ubundi ubuyobozi hariya bugashyirwa tena mu maboko y'abasivile muri rusange. Ya ubwo rero sina makosa ubwo aho hantu uhavuye ubwo aho hantu havuye bivuze ngo rwose mu mujyi wa Goma abantu bamenye uko bwakeye. Zarenda ngo muri Rucura ngo iravuga ko yatewe ngo na AFCM 23 birindiro byayo biri ahitwa ngo ni Katwiguru, Kinyandonyi, Nyamiri, Nyabanira na Giseguro. Abakubise barabakubita ariko bakubitaga hababaza ejo babakubise barababaza pe. Yes, ariko faiza tukira ha mu mujyi wa Goma mbonje ugenda uringaniza ibyo bintu ngo hari n'ubwato bwafashwe n'inkongi y'umuriro. N'ubwato bwari buvuye i Bukavu rwose bwerekera hano i Goma. Ubwato bukaba bwafashwe n'inkongi y'umuriro ariko kugeza amaginga bakaba bataramenya icyateye inkongi y'umuriro fayi. Seramako se wareka tugahirira hanga muvandi reka duhinira hanga ndabona ibintu birimo biraza ari byinshi tubona umwanya wo kubyegeranya kugira ngo tuze kugaruka dufite amakuru aremereye. Yes, reka dusubikira hangaha ubwo turaza mu yandi makuru mu masaha ari imbere nkuko musanzwe mumenyereye. Ariko niba utarakanda subscribe cyangwa se sabone rwose kanda subscribe kugira ngo ibiganiro byacu rwose nujya ubibona mu bambere ujureka kubona inkuru yabaye muranzi cyangwa se ubona inkuru irangije icyumweru cyangwa se ukwezi utangire kugira ngo ugiye kumva update kandi amakuru yabaye umuranzi. Ariko unasharinga rwose ku bakunzi bawe ugende rwose ubahereza inkuru cyangwa se ukora icyo bita partage ugende rwose uyibahereza kugira ngo umuryango wa Eugene Official ukomeze kugenda waguka. Hari icyo babwira abakunzi ba Eugene Official Fighter? Ya icyo nababwira ni ukubifuriza weekend nziza ikomeze kubabera rwose nziza no kubabwira ko turi buze gusubira. Yes, n'abagiye gusenga rwose tubabwiye ngo isabato nziza. Wakoze cyane Fighter. Wakoze cyane sina makosa. Ciao.